katufuke kuma brand ya gitari ushaka kugura gitari cyangwa nina byiza kubimenya kugira ngo menye brand za gitari cyangwa se amazina ya gitari nyine mu buryo bugiye butandukanye n'ubwoko bwayo nyine we n'inganda ziba zarayakoze amazina yayo ma gitari uko yitwa gutyo yari gitari ya mbere twita Ibanez ni gitari nziza ni ubwoko bwiza ufite gitari ya Ibanez ufite gitari nziza hari ubwoko bwa kabiri twita Fender nayo ni gitari nziza kandi ni gitari ibikomeye hari ubwoko bwa gatatu bwitwa Tayo nayo ni gitari nziza ya original hari ubwoko bwa kane twita Epiphone nayo ni gitari nziza cyane ariko hari ubwoko bwa gatanu twita Yamaha ni nziza ndetse kuri wari igihe usanga ibintu byinshi wenda nyine bari pirate ugasanga ni Bishinwa ariko iyo ugize amahirwe ukayibona ni nziza ari original utomboye cyane ya hari ku mwanya gatandatu twita Gibson nayo ni gitari nziza ivuga neza hari gitari twita Martin nabwo ni ubwoko bwa gitari kandi bwiza ya hari indi twita Washburn nayo ni gitari nziza ivuga neza hari indi twita ngo ni Guild nayo ni gitari nziza ni brand nziza ya gitari ushobora kugura kandi ikaba yakubera nziza ni ngo Guild Washburn hanyuma hakaza Gibson Martin Epiphone Fender Ibanez ubu ni ubwoko niyo twabita ubwoko nyine cyangwa se ni nk'inganda ziba zikora amagitari kugira ngo umunsi ugiye kugura gitari uzamenye amazina y'ingenzi byibuze gitari nayo batazaguhenda ugiye kugura imwe muri izi gitari uba wizeye ko ari nziza gusa ikindi biba byiza iyo ubanje kureba umuntu uyizi kugira ngo abigufashemo atari gupfa kugura gusa murakoze.